kiri ku mutima we. Haleluya, haleluya. Twongere turambure ibiganza. Haleluya. Ndanezerewe, nshimye Imana yatugejeje aha ngaha. Nshimye Imana yabagwije mu mutima w'urukundo wo kudukunda. Imana ibaha umugisha. Cyawugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, turatarama, tunaririmbe, tunezererwe Imana. Haleluya. Turebe ijambo ry'Imana. Turebe Bibiliya zacu. Umusomyi mwiza adusomere Yobu igice kimwe, umurongo wa 6, umurongo umwe gusa. Yobu igice kimwe, umurongo wa 6. Karibu salama. Yego, yego. Amen. Twongere turebe ijambo ry'Imana. Ibyakozwe n'intumwa, ibyakozwe n'intumwa ibice 23, naho turasoma umurongo umwe wa 12. Ibyakozwe n'intumwa ibice 23, umurongo wa 12. Karibu. Bukeye abayuda baraterana, bararahira bavuga yuko batazarya ntibanywe batarica Paulo n'ijambo ry'Imana. Haleluya. Nitwa Byiringiro, turutse Mushaki, nkora umurimo w'Imana, nyobora icyumba cy'amasengesho, ndi umuririmbyi. Ikindi mfite urugo. Yesu aduhaze ibyiza. Haleluya. Amen. Ndashaka kuririmba igice kimwe gusa cy'indirimbo, niturangiza dutaramira Imana. Haleluya. Ubu turi kwiherezo yo muri ubu butayu, turimo gusiganira ujya muri gakondo, tuzabona yoza nshuti zimwe zari mw'isi, nyuma zigacuriye zikaja muri gakondo. Ahera nifuza kuzagerayo, aririmbana n'abaho indirimbo zo kunesha. Pereza Imana icyubahiro. Haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana muri iki gitabo cya Yobu. Ijambo ry'Imana ritubwiye neza cyane ngo abera b'Imana bari bashengereye, bari kumwe n'Imana, ngo babona Satani nawe araje. Haleluya. Satani aje, Imana iba yamubonye,
haleluya, haleluya. Nshaka kugira ngo twige ku jambo riri kuvuga ngo Yesu yaje haburaho gato ngo dupfe. Haleluya. Yesu yaje haburaho gato ngo dupfe. Yesu arangije araza aradutabara, duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Abera b'Imana bashengereye umwami Yesu, babona Satani nawe yaje. Imana ibonye Satani namubaza ngo mbe Satani wowe urava he ukaja he? Amen. Satani ahita asubiza Imana, arasubiza ijambo rikuvuga ngo mvuye mu isi kuyitemberamo no kuyizereramo. Haleluya. Tamubwira ngo wabonye umugaragu wanjye Yobu uburyo ntunganiye, uburyo akora ibishimwa nanjye, uburyo akora imirimo itunganye. Satani ahita asubiza umwami Imana, avuga ati namubonye, ariko ubundi ntabwo wabura kumutaka. Wamuhaye amatungo, wamuhaye abana, wamuhaye abaja, wamuhaye byinshi. Amen. Satani ahita asaba Yobu. Hari igihe Imana mu ijuru ituganiraho na Satani, ariko kuko Imana ibitse ubugingo bwacu mu biganza byayo, ndibutange nizo mbaraga dufite, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Kintu kinde munezero cyane, Imana imaze gusubizanye na Satani, yaramubwiye ngo Yobu arantunganiye, akora ibishimwa nanjye. Njyewe, haleluya, ikintu nguhaye wamukoraho, ariko ikintu ngwimye ni ubugingo bwe. Shimye Imana igifite ubugingo bwacu mu biganza byayo. Satani akora ibishoboka byose byo kugerageza umugaragu w'Imana Yobu. Bibiliya iri kutubwira ngo yakoze ku mubiri wa Yobu. Yobu arababara, Yobu arihangana, Yobu yanga kwihakana izina ry'Imana, Yobu akomeza kwihangana. Nshaka kubwira mu materaniro, buri kimwe cyose ugomba kwihangana, kuko ubugingo bwawe bufitwe n'umwami Yesu Kristo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Akora ku mubiri wa Yobu, Yobu arihangana. Bibiliya iri kutubwira ngo umubiri wa Yobu wahise ubabazwa, utarababazwa amatungo ya Yobu. Umushumba wari uyaragiye yahise azana inguru y'incamugongo. Hari inguru z'incamugongo ziva mu makaritiye hirya no hino, ariko tugakomeza kwihangana. Amen. Aramubwira ngo narindagiye, ariko mu matungo narindagiye hacitsemo igikuba, ninjye wasigaye wenyine kugira ngo nze kuguha inguru. Yo bakomeza kwihangana. Ntabwo turatinda aho ngaho, nshaka kugira ku ndego iri kuvuga ngo Yesu yaje haburaho gato ngo dupfe, arangije aradutabara. Haleluya. Yo barihangana. Bibiliya iri kutubwira ngo abana be barapfa, amatungo arashira. Amaze kumushiraho, Bibiliya iri kutubwira ngo intama za Yobu zatwitswe n'umuriro uvuye mu ijuru, uraza urazikongora, zose zirasha. Hasigara umushumba wenyine, asanga Yobu
aramubwira ngo umuriro wavuye mu ijuru utwika za ntama zose zirasha, uwasigaye ni njyewe, kugira ngo nze kuguha inkuru yuko intama zose zahiye zigashira. Haleluya. Bibiliya hepfo ikomeza kuvuga ijambo Yobu ngo arihangana. Mu kwihangana kwa Yobu ngo umubiri we uragwara, urwaye ngo ufatwaho ibibyimba ngo bifata umubiri wose, bifashe umubiri wose. Yobu ngo akomeza kwihangana, yihanganira mu kigeragezo. Iyo Imana itaramanuka ngo igutabare, nta mwana w'umuntu wagutabara. Haleluya. Yobu ngo umubiri we ngumera ibishute byinshi cyane, ariko Imana imusigira mu kiganza kugira ngo ajye abona kwishimisha. Nubwo amatungo yagenda, nubwo umuryango washira, hari gatoya Imana igusigariza kugira ngo buke bwongere buke. Imana yitwa Imana. Haleluya. Hari gatoya Imana igusigariza kugira ngo buke bwongere buke. Imana yitwa Imana. Ndashima Imana itaratumazeho twese, ahubwo ikadusigariza gatoya kahumuriza umutima. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Yobu ngo arihangana, amaze kwihangana ngo Imana imusigira mu kaganza. Avuga ngo Yobu, inzara nzikuyeho, ariko ngusigiye mu kaganza, nzaguha urujyo. Muraruzi niko muruvuga namwe? Hari kibumbano baje babumba, twewe iwacu tugwita urujyo. Urujo. Numva turajana. Haleluya. Imana irumusigiye, irumusigira kujya yishimisha. Haleluya. Ako gatoya Imana yagusigarije nako ngako gafate neza, kazakugeza no mu byiza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yobu ngo haburaho gatoya ngo apfe, umwuka uvemo. Imana ikomeza kumurambikaho ibiganza. Ndashima Imana yakomeje kuturambikaho ibiganza mu bihe byatambutse. Ndashima Imana yakomeje kubarambikaho ibiganza mu bihe bibi mwanyuzemo. Ndashima Imana yakomeje kuturambikaho ibiganza cya gihe byari bikomeye. Tuyihe icyubahiro. Hey! Imana ishimwe cyane. Yobu ngo yihanganira ibigeragezo. Mudamu aramusanga aramubwira ngo niko twaretse Imana yawe tukajya gushaka abapfumu, tukajya kuraguza, tukabaza icyo Imana iri kuguhora. Haleluya. Hari abantu bitiranya Imana, ariko Imana ni Imana. Yobu aramubwira ngo niko twahabwa ibyiza mu kuboko kw'iburyo tukabyemera, ibibi byaza mu kundi kuboko nabyo tukabyanga. Haleluya. Ntabwo bishoboka, tugomba kwakira byose kuko biba biri mu bushake bw'Imana. Amen. Barababwiye ngo abarozi bafite imbaraga zakica abantu zikabamara. Abarozi nta mbaraga, ubugingo bwacu bufitwe n'Uwiteka. Nubwo bari kukuroga, nubwo bari kukohereza ibihuru nijoro, ariko abo ngabo ntacyo bazagutwara kuko ubugingo bwawe bufitwe n'Uwiteka Imana mu ijuru. Haleluya. Ariko Imana igiye gutabara Yobu, imutabaye kuko ubugingo bwe bwari bufitwe n'Uwiteka. Nawe Imana nigutabara izagutabara, kuko iyavuganye nawe ntaho yagiye, iri hafi yawe kubwo kugutabara. Imana ishimwe cyane. Twasomye ijambo ry'Imana riri kuvuga ngo abayuda bararahira. Haleluya.
bararahira baravuga ngo ntibazarya ntibazanywa batarica Pawulo. Hey! Haleluya! Baravuga ngo ntibazarya ntibazanywa batarica Pawulo. Reka ngubwire ngo ibiri guhiga ku buzima bwawe bizabaho byongere bibeho, nawe ukomeze ubeho kubw'izina ry'Imana. Haleluya! Hey! Imana ishimwe. Ndanezerewe. Abagabo, Bibiliya iri kutubwira ngo abagabo basaga 40 barangije bagira amafungo, barafunga ku bwa Pawulo. Ariko Pawulo we barafunga, bagira amafungo yo gufunga ngo bafunge ngo Yesu yaje haburaho gato ngo dupfe. Yesu yaje abacu haburaho gato ngo mupfe. Haleluya! Nibuke igihe cyo Yesu yaje hano haburaho gato ngo mupfe, ariko Yesu araza arabatabara. N'Imana icyubahiro. Natwe yaradutabaye haburaho gato imushaki. Natwe yaradutabaye haburaho gato. Yesu aradutabara haburaho gato. Rero nawe azagutabara. Imana ishimwe cyane. Barangije ngo bagira amafungo, baravuga ngo tugiye gufata amafungo, kandi aya mafungo azaba ari ayo kwica Pawulo. Haleluya! Azaba ari ayo kwica Pawulo. Tugiye kugira abagabo 40, niko Bibiliya kutubwira. Niturangiza dufunga amafungo, twiyiriza ubusa, nditurye nditunywe paka ugeze igihe Pawulo azapfira. Kangubwire ngo ibiri kuguhigira buzaca bwongere buke, ukomeze ubeho. Haleluya! Teo yaririmbye indirimbo nziza iri kuva uzagenda ubisimbuka. Umunsi wa mbere basenze kubwo kwica Pawulo, abagabo barasenga, ababyeyi baraza barasenga. Umunsi wa mbere nk'ayo masengesho basengaga, nk'iyo nama bagiraga, reka mbabwire ibanga, nk'iyo nama bagiraga harimo mwishwa wa Pawulo. Haleluya! Ibiri kukugira inama harimo nibizaza kukuburira. Murabyumvise? Ibiri kukugira inama yo kwica, yo kukwica, harimo nibizavamo bize bikuburira, bikubwira ngo ica mwirinzira, kuko nuca muri iyi nugera hari urapfa, wongere wigarukire. Haleluya! Abafite mwishwa Pawulo turambura ibiganza. Haleluya! Ntacyo tukibaye kuko dufite mwishwa wa Pawulo. Mw'iyi nama bakoraga hari mwishwa wa Pawulo. Uyu mwishwa wa Pawulo niwe wamenye amakuru yo kwica Pawulo, aragenda aramwongorera. Natwe dufite mwishwa wa Pawulo niwe Mwuka Wera. Uyu Mwuka Wera araza akatubwira amakuru y'ibizaba, akatubwira amakuru y'ibizaba muri ya mwaka, akatubwira amakuru y'ibizaba mu kwezi kwa 7, akatubwira amakuru y'ibizaba mu kwezi kwa 8, akatubwira amakuru y'ibizaba mu miryango, akatubwira amakuru y'ibizaba mu muhana. Duhe Imana icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Harimo mwishwa wa Pawulo. Uyu mwishwa wa Pawulo ni Umwuka Wera. Ujuza akatubwira amakuru y'ibizaba. Mwishwa wa Pawulo yicaye mu nama, yicaye mu rusengero, yicaye hirya mu karitiye, aradomoka avamo, arazaburira Pawulo, aramubwira ngo Pawulo we ihangane,
ngufitiye amakuru ngufitiye nuko hari ibigabo 40 byafashe amafungo yawe, byafashe amafungo, biravuga ngo ntibizarya ntibizanywa bitarica Pawulo. Haleluya! Ibiri kuguhigira umva, hari amakuru meza bizatumenyesha. Aya makuru azatumenyesha ibizaba bitaraba. Duhereze Imana icyubahiro. Sanuzamuraho gato bwana, ndanezerewe cyane. Haleluya! Aravuga ngo hari amakuru ahari. Yego, ndanezerewe Yesu. Hayi Yesu Imana nyiribe. Mana nyiribe. Mana anezerewe Yesu. Imana ihimbazwe cyane. Shimwa nyiribe. Ayi ni wewe. Shima Imana kuko akiri mwishwa Pawulo wo kutumenyera amakuru. Niba udafite mwishwa Pawulo tangira umushaki. Ababwiye ko mwishwa Pawulo ari mwuka wera. Uyu mwuka wera nutumenyesha ibizaba bitaraba. Uyu mwuka wera nuduhishurira ibizaba bitaraba. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Umwishwa Pawulo ngo amaze kumubwira ayo makuru warangije yisubirirayo. Haleluya! Arangije yongera yicara hamwe n'abari gusenga ayo masengesho, n'abafunze ayo mafungo. Haleluya!
Mana nyiribihe kinapa aramubwira, maze kumubwira amakuru yisubirirayo. Amaze kwisubirirayo, abagabo baratangira umunsi wa mbere barasenga. Hari ibyo Imana igica indege. Barangije gusenga, barasenga umunsi wa mbere. Basenze umunsi wa mbere amasengesho yo kwica Pawulo. Basenze umunsi wa mbere, ngumwe ngo inzara biramufashe. Haleluya. Nasomye ijambo ry'Imana ngo Abisiraheli bakurikiwe n'amagare ya Farawo, ngo kenshi amagare ya Farawo yashakaga kubashikira. Imana yo mu ijuru yabibonye ikaba yishe y'amagare y'Abanyegiputa. Haleluya. Ngo cyagiye bari gufunga amaburo. Haleluya. Abisiraheli bakaba bacumye imbere, begeye imbere. Amen. Murabyumvise? Cyagiye bari gukanika amagare yabo, Abisiraheli bakaba begeye imbere. Ngo nibyo byatumye batabashikira byihuse, kuko bari bafite amagare y'imiriro. Haleluya. Kawubwira ngo hari ibyo Imana iri kugabanya umuvuduko byari bigushikiriye. Nimbivuga nawe utekereza ibyari bigushikiriye, Imana ikagabanya umuvuduko wabyo, bikaba biri gukanika nawe wegeye imbere. Haleluya. Umunsi wa mbere basenze, bageze ngaya masaha, abambere inzara ibera bafashe. Amen. Abambere inzara ibera bafashe, tangira kubarya. Avuga ngo niko aya masengesho turi gusengera Pawulo, nge ndimo numva inzara yageze mu mavi. Nge ndi kumva amasengesho, ndumva amasengesho ndazashobora. Haleluya. Abambere baba bavuyemo. Muri babagabo 40 bamwe batangira kuvamo. Batangiye kuvamo, Pawulo nawe yarari aho ngaho, ariko yibitse amakuru yo mwishwa we yamubwiye. Amen. Turi kwiga ku ijambo riri kuvuga ngo Yesu yaje habura aho gato ngo dupfe. Yesu yaje habura aho gato ngo dupfe. Arangije araza aradutabara. Yobu, Yesu yatabaye Yobu habura aho gato ngo apfe. Yesu yatabaye Pawulo habura aho gato ngo apfe. Arangije araza aramutabara. Hari igihe ubona byacitse, ariko Yesu akamanukira aho ngaho akagutabara, akakubwira ngo mwana wanjye humura, ndi kumwe nawe. Uzaca mu mazi ndazagutembana, uzaca mu muriro ntabwo uzasha. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Barakomeza barasenga, barihangana. Rabaje bihanganira ibigeragezo by'abandi. Rero umuroza karara ku joro umunsi wa mbere, karara ku munsi wa kabiri, utaramwishura ifeza akarara ku muryango wawe, ari kugira ngo ahige ubugingo bwawe. Ariko ndashima Imana, iyo ufite mwishwa wa Pawulo akuburira mu materaniro akakubwira ngo mwana wanjye nujya kuryama usenge, kuko ku muryango hari ibiri kuharara. Haleluya. Warangiza bugacya bukongera bugacya. Bamaze gusenga ayo masengesho, inzara irabafata bose, birangira bananiwe gusengera Pawulo ngo apfe. Haleluya. Bari bahize umuhigo wo kuvuga ngo ndibazarya ndibazanywa batarica Pawulo. Barangije barananirwa, baragenda bararya baranywa. Pawulo akihari, atarapfa, akiriho, agishima Imana,
akivuga Imana, nawe bya bindi byahize umuhigo ku buzima bwawe, umva uzagenda ubisimbuka. Umva biga imihigo, ukomeze ubeho, bwongere buke. Imana ishimwe cyane. Nawe Yesu yaje haburaho gatoya ngo upfe, arangije aragutabara. Ibuka iminsi wabayeho mu buzima bwawe, ariko ibyo waciyemo byose byakagombye guhitana ubuzima bwawe, ariko Yesu arangije aza haburaho gatoya. Amen. Mwihangane kuko dufite mwishwa Paulo, ntacyo tuzaba. Mwakira ijambo ry'Imana.